Baratubwiye ngo nitugera mu Rwanda tuzica Abatutsi bose, twice n'Abahutu banze guhunga, kubera ko kugira ngo twizere ko dufite igihugu cyiza kitagira Abatutsi, kitagira n'uwabanye nabo, ni uko Abatutsi bose bicwa, n'ababanye nabo banze guhunga nabo bagapfa. Bakatwumvisha ukuntu na mama wawe wanze guhunga bazamwica, bakagira undi mama mwiza utarabanye n'Umututsi, ukumva ni agakiza rwose, ugashima Imana. Noneho icya gatatu, bagombaga no gukusanya imisanzu ya FDLR. Ndavuga FDLR kuko ari igizwe, ariko icyo gihe yitwaga RDR. RDR byaravuga ngo ni Rassemblement pour le Retour Démocratique au Rwanda, niko yitwaga. Bakadukangurira, hanyuma baradutangatanga, bajya no mu madini. Njye navuye mu Rwanda ndi Umugaturika, ngeze muri Congo mba Umupantekote. Icyajyanye mu Bapantekote ni ubuhanuzi bwo gusubira mu Rwanda, perezida yapfuye, Abatutsi bapfuye. Ibyo ntabwo nari nageze nyumva mu Gaturika. Ndavuga nti: "Abagatulika bambeshye kera, abangaba nibo kabisa ba nyabo, iri dini ni iri ngiri." Nuko nagiye muri Pantekote. Nahoze mbwira umushumba ngo bazongere bambatize bundi bushya, kuko ndashidikanyaga.